Yes, kanonye gwikazi nizere kumeze neza cyane zo ugano zikuyaniza gatano kuri gatano. So mba nkuzane training stories. Ariko reka manze mubwire kora subscribe. Yikore niba ubonye hino link cyangwa ubonye ikiganiro akaba ari ubwambere turebye making a subscribe kugira ngo tukweze dutere imbere una commenting udiye ibitekerezo byawe. Biradufasha cyane. Biratwubaka muri gahunda zacu ndetse raise twishimira ko mutuba hafi kandi bakatwereka ko ibiganiro byacu mubikurikira. Ndabashimira cyane abamaze gukora subscribe ni utarayikora nawe jya mu muryango wacu mugari ndetse uba inshuti yacu yakadasohoka kwanda kora akantu k'umutsuku kandi no kunzogera kugira ngo ibiganiro byinshi byaye bisohoka hano nkomeze mbigwereze gatanu kuri gatanu. Hanyuma reka nze nkubwire amagambo Mutesi Jolly yasubije nyuma yuko umuntu wari umubajije impamvu adashaka. Yes, kanonye gwikazi nizere kumeze neza cyane zo ugano zikuyaniza gatanu kuri gatanu. So mba nkuzane training stories. Ariko reka manze mubwire kora subscribe. Yikore niba ubonye hino link cyangwa ubonye ikiganiro akaba ari ubwambere turebye making a subscribe kugira ngo tukweze dutere imbere una commenting udiye ibitekerezo byawe. Biradufasha cyane. Biratwubaka muri gahunda zacu ndetse raise twishimira ko mutuba hafi kandi bakatwereka ko ibiganiro byacu mubikurikira. Ndabashimira cyane abamaze gukora subscribe ni utarayikora nawe jya mu muryango wacu mugari ndetse uba inshuti yacu yakadasohoka kwanda kora akantu k'umutsuku kandi no kunzogera kugira ngo ibiganiro byinshi byaye bisohoka hano nkomeze mbigwereze gatanu kuri gatanu. Hanyuma reka nze nkubwire amagambo Mutesi Jolly yasubije nyuma yuko umuntu wari umubajije impamvu adashaka umugabo ko yabera abandi urugero cyangwa abandi bakobwa urugero. Ariko rero nuko birakara kuri Twiteer uzi amagambo Mutesi Jolly yamusubije amagambo akomeye byatare. Umufana wa Miss Mutesi Jolly yamubajije impamvu atari yashaka umugabo kandi amaze kugira amafaranga menshi yakifashisha mu gutunga urugo. Uyu mufana yamubajije anyuze ku rukuta rwa Twiteer aho Mutesi Jolly yari yashyizeho ifoto maze uwo mufana akaza kubimubaza munsi y'iyo foto. Uyu mufana yagize ati ese Jolly kufite amafaranga kuki udashaka umugabo ngo utange urugero ku bandi bakobwa? Mutesi Jolly mu kubona icyo kibazo yahise amusubiza muri aya magambo ati bite muvandi, urakoze kunyifuriza ibyiza ariko wibuke neza ko gushyingirwa atari intego nyamukuru y'abagore. Ngaye nguko ibyo reka byavugishije abantu benshi cyane. Igisubizo nk'iki ntago ari ubwambere agitanze rero dore ko mu ntangiriro z'uyu mwaka ubwo yari yatumiwe kuri Radio Rwanda yagisubije Uwimana Ferdinand wari wamwakiriye mu makuru. Abantu bakavuga yuko rero uyu mukobwa atari tayari kugira ngo abe yakora ubukwe. Abandi bakavuga bati nta kibazo afite ariko ibi ntabwo mbibona nk'aho ari ikibazo ahubwo mbibona ko ari umwanzuro we yifatiye ku giti cye ndetse nashaka azashaka kuko imyaka aracyayifite. Ntekereza ko Mutesi Jolly rero uyu nguyu muramuzi cyane niwe wabaye Miss Rwanda 2016 akaba n'umwe mu bajya bifashishwa mu nama nkemurampaka za Miss Rwanda. Uyu rero kuri Twitter yitwa Brother afite n'ifoto ya Jay Polly yavuze ati ese Jolly ko ufite amafaranga kuki ndashaka ngo utange urugero ku bandi bakobwa. Uko Jolly mu kumusubiza mu cyongereza cye cyinshi cyane ati hey brother, thanks for wishing me well but try to mind marriage, not every woman is ultimate girls. Ni ibyavuzwe na Jolly kuri Twitter. Abandi bose bamanutse wana bariyamirira baravuga more kuri Twitter y'uyu mukobwa. So ni byinshi cyane rero yagiye bivugwa hano kubera iyi tweet y'uyu mugabo ni ari umugabo rero umukobwa dono aza rero kuba abaza Jolly nawe mu kumusubiza wabyumvise. Tubwire se wowe nawe urambiwe Jolly? Ni urambiwe Jolly jya muri comment tubwire n'impamvu murambiwe. Unatubwire se ibisubiza akunda gusubiza wowe bifata gute? Hey, tell me. I love you so much.